Ndumiwe. Ubundi twe mu minsi ya kera, kugira ngo umuhungu ajye gutereta umukobwa, nuko abaga yizeye mu mitoma, yaragiye akamira umuntu bita King James, akamira Tom Close, akamira abahanzi bose bari bazi imitoma, akaba yizi neza umukobwa, ntabwo yari kumucika. Ariko ubu iyo uzanye utwo tuntu tw'imitoma, mutangiye kumwibwirisha ngo ukunda nk'uko ifi ikunda amazi, bro, ahita kwita imbwa, imbwa. Ariko mu minsi ya kera wagombaga kuba uzi imitoma. What the fuck, mwa? Uzi ko ubu ngubu ikintu aba ashaka ngo ari amafaranga gusa? Nta nubwo akeneye kumenya niba ufite umutima mwiza cyangwa niba utari umwicanyi, niba utari iki. Bro, ufite amafaranga? What the fuck, mwa? Niba udafite amafaranga, ntacyo mwavugana. Exactly, direct.